Ndi papa Sava. Namwe koko muje gukora cyane ko bakiri gutunganya imigeni bitararangira. Mari, mumbwirire ko mushaka akantu gatoya kandi ibintu byihuse. Ntabwo muzi ko kugira ngo bitembe mwari kuhaza muje kunywa amata. Ntabwo ari kwihangana ikintu ushaka kumubwira ukakimubwira muje kunywa amata no munsi koko. Mari, ndabizi ariko nanjye ntibirihutirwa kandi ndakoresha amasegonda 30 gusa. Kare nawe mukuru kuki utamubwira ko uzana musiko byemewe. Kwambuye umuherekeze. Reka baze bahabasanze. Urabona atari amakosa. 30 gusa. Okay, reka mbabwire niba habafatira n'akazi ko. Ntabwo nyereza pe. Sheri umva nkubwire nje kumenyesha ko nta bukwe buhari. Sibyo biro ni iki? Ariko se gaje ibyo muri bicyumva. Buretse bumpaye umwanya. Nta bukwe buhari. Habaye iki? Urumva? Ntabwo ngiye mu rugo rwanjye ari ikimoteri cyo kujugunyamo ibonetse byose. Je twumva ko ndumwanda. Ntabwo nakwihanganira uburayi bwawe. Ntibishoboka. Urumva? Uyu munsi warayehere. Umva. Nyobewe ko wararanye n'agahungu mwakundanaga. Umva kashika. Unanira kwihangana ku munsi w'ubukwe. Twararanye. Buretse. Ubu nanzo ko Buretse. Ni muzima. Hanzo gageze ama rwose. Nagaruka umuzi. None kubizi ko atari komeze. Kubizi ko atari komeze. Ni ibyo ukora. Njyewe kuri bridal shower yawe waraye he? Waraye. Naraye kwa Marene. Yaraye wawe. Twararanye. Mbere yawe wari uri he? Inagiye muri sale. Je narabiboneye icyo gihe noneho. Nje nandise. Nakandi gahungu mwari kumwe. Wari wambaye ishati y'umweru n'ipantaro y'umukara. Ako subwo nta muntu wabateranye. Sinababonye. Nta bukwe. Ntabwo usanzwe umuntu urasi mu byaro wanjye wari wantwaye. Ubu se nyoboye ko icyo kibuno cyawe wagiye kugikoresha muri Nairobi. Ujye gukora plastic surgery. Ayo mafaranga yavuye se. Sabagabo wiruka uryo twabo. Sabagabo wiruka uryo twabo sibwo batumye ufata amafaranga ukajyana Nairobi gukoresha plastic surgery. Njewe. Ibyo ndabiyobewe. Nindangiza nanjye mfate ngo njyanye ngo nzabagore mu rugo rwanjye. Ari kibazo cyangwa kwibariza. Mbase. Ibyo bintu byose ubimenye muri iyi minota itagera muri 15. Nabimenye kera cyangwa icyambabaje birenzeho ni iri joro. Kandi bifite igihamya. Asufite igihamya kiye. Mare. Ngiye twararanye. Nta bukwe buhari. Nizere kuri kwivugira. Bikoresha umva mubwire. Bamwe batanga ibyo batanga ariko nta bukwe buhari. Ibintu urabyicuza. Ntabyo kwicuza. Je ntabwo nshobora kubana n'ibyawe. Ikindi kiyongeyeho nta nubwo. Wari ubizi ko mbizwa ari wanyibiye amafaranga yanjye. Ibihumbi 200 by'amadolari byari ku ameza kanjye. Si wowe wabitwaye. Waje bashaka kundiranya n'umukozi wanjye. Ugeze aho nyita umujura. Uri umujura nyine. Uri umujura. Njyewe ugeze aho nyita umujura. Ntabwo nabana n'umujura, ntabwo nabana n'indaya. Uburozi bagwaye ntabwo ari ubwina. Uburozi bampaye. Ahubwo ubwo wari ugiye kumankize. Njyewe sinorozi. Ubwo wari ugiye kumankize. Koko bije bazi ibyo no kuganira iki koko. Ndakwiyamye nawe, ntabwo wamagaye ngo uzumpagarare, ntabwo wamagaye ngo uzuntegeke ibyanjye n'umugore wanjye ko tugiye kubana. Kandi ubwo ndavuga bino bise. Ko ndi umugore wawe. Barangiza ukanyita umujura, ukanyita indaya. Urashaka kubwira iki? Nabundi rero papa Sava. Buriya. Kumenya mumenya gushima inkwano. Reba aho bishyira aho bitagambamye. Iwacu haracyari abacuzi. Biyereze musaza. Icyo niwe twimirije imbere. Yewe. Rero papa Sava. Urakoze cyane rwose wa mubyeyi we. Ariko nawe ugira icyo wihata. Mpereza shaka. Uti ariko yonyeye ngo ubu yumva. Ariko numvise nawe waranyiganye da. Oya natwe banze Margarita yakugereye muri Nyungwe. Harya si hafi y'iwabo. Ariko buriya mufite icyo muduteze kunuza bigeze nijoro
kuri twa tuntu twanyu ngo dutuma hatabaho harya muzita dusigaye duca no mu kirere rero muzita inderabageni inderabageni papa Sava rero ngira ngo twaganiriye neza yego cyane rwose kandi burya sibwo bwa mbere turaziranye tuzanaganira nabi kuko tuzahora tuganira byose rero byagenze neza ariko ba nyirasenge bagize neza bamwigishije byinshi bamuhaye impanuro ari nacyo cyatumye akomeza kuba umwana ntabe ikigoryi ubu ngubu tukaba duteranye ku bw'abana bacu reka no kuvuga umwe bakaba bahuje imiryango reka rero ngutume reka ngutume ujya gutuma tuma mukuru akira umpere ba nyirasenge babwira uti mwarakoze ubabwira uti ababyeyi barabashimira arakoze umubyeyi Ndimbati arakoze hanyuma rero nkikomeza ngira ngo unandebye urabona ko hari icyo mbura ariko si njye njyenyine igihe naguhereye ko ngeze naho nk'umwana wanjye nk'umubyeyi wambaye ntanagushimiye ariko rero nzarira umukazana nanjye muramutse reka nkwereke hanyuma umuhungu wanjye nawe urabona ko yakamwenyu ni umuhungu wawe uboneraho cyangwa ugiye kubonera ku muhungu wawe ndabonera ku muhungu naho njyewe ndabonera ku muhungu wabibanje njyewe nari mfite amaso icyo ashaka kuvuga ntago twaganiriye neza waje uhakwa neza uragabirwa sinaba nakugabiye bwa mbere ngo ndeke kuguheta sibyo wa mugani nk'uko nawe umwana wawe yaje nkamuramutsa babwire n'uwo mukobwa aze wa mugani umuramutse ataramutse abakuru umuramutse hanyuma wowe nawe unamuramutsa rega umuhungu wawe aboneraho nuko nyine ubu ngubu n'ubundi baba bararamukikanye byararangiye nuko ariko tubyita ariko se mwa bantu mwe karya mubwire ba nyirasenge muti nyamuneka inka zagutanze nawe oya natambuka ibirori byabaye ibirori oya nawe iburyo umukobwa utarira mu bukwe rero ngo aba ari inku batamutunganyije kudatunganyije niko humura mama ko ari rasi niko urabona byose oya humura bigenda ariko kuza ko mufite ubwo niko bigenda mwese muhumuza umva mareba kare ngo iki nese bigenze bite nyine umva kuntu byagenze twari turi mu nzu bakiri kumusiga bitari byanarangira ngo anambare ngiye kubona mbona umukwe hamwe na pare baraje badusanze mu nzu hariya se ndababaza se baciye heza ntabwo mbizi umukwe umuhungu
nyine yitwa tutari twanambara bataranasoza no kumusiga umuhungu ati mumbwire namwe se uramubwira ibiki wakwitonze ntabwo usanga hari ngo yangugiye ngo ndamushaka ndamuhamagara ntazi ibyo ari byo ngo nyine ngo yamuciye inyuma kandi pe ni bya bintu byo hari byo guteranya ntazi ibyo ari byo ndetse si twararanye ngo yaraye hehe ngo ibiki ngo yaramwibye ngo ni umurozi ibintu byinshi ngo yagiye ngo muri Kenya ngo mbese ibintu ntazi uko ngo Kenya kugira ate ngo kwibagisha mu kibuno mbese yavuze ibintu byinshi ntazi iyo yakuye ngo nta bukwe ngo buhari ngo uriya wicaye hariya se ahubwo ngiye ntungwe no gusanga mwicaye gutya njye nari nzi ko byanapfuye byarangiye so uko yahise ahwera ndebera umwana mukurikirane niko shaka ukaba wicaye ukora ikisha umwana wacu sizongeza umugabo yumva amabwire niko pare oya bibiyo amabwire se ko yamubwiye ko nabukwe buharara akora iki hano yego yicana muri iki niko pare murakora icya nk'ababyeyi icyambere mwangereye mu nzu mute nakumira mw'ababyeyi twari tukinjira rwose tuje nyine muri iyi mihango yo gusaba agira cyangwa ngo nimuherekeze ducinye mu gikari ngo nimuherekeze ngo ari byo ashaka ngo byibanze ngo byihutirwa ngo kuvugisha ngo umugore we ntitugezeyo nk'uko Marina bivuze koko yamutonganyije cyane pe mw'ababyeyi mwe rero iby'ubu ndemba ibi ni ibicyutse ntidusohotse noneho mbona arasetse ese shaye ibyo ukoze ukaba urimo guseka birashimishije iby'ubu wani prank prank se bigenda prank se ni prank si bimwe byaje byo gukinisha abantu mbuga nkoranyambaga akusaba abagiye unyasetse nanjye kubajije Uteranye imiryango gutya uvuze aya magambo wani prank pare prank yo kugira ndimba teranye imiryango gutya ndimba abahungu baba bazima koko papa sava koko ko twari kumwe ahangaha ku buryo banyinjirira uzana n'abana bakanyinjirira mu nzu uriya mwana asanzwe arwara igifu kikamugezayo ubwo muramukanze rero si uko niko papa sava ndimba atagashorera aba bantu bakatwicaza gutya n'uru ruhara rwanjye nkicara mu binyoma nkumbuje gukinisha abantu niko wa mukwe puranka ni iki nibi byose biri aha n'ibicuba n'inzoga mwazanye puranka ni ibyo twari muri puranka kuva igihe mwadutumiyeho rega ngo yagira ngo amubeshye ngo arebe ko amukunda ntaho ni mu mbariro noneho mu nyumvire ngo amubeshye ngo arebe ko amukunda oya rwose mumbabarira ntabwo nzi ko bigera kuri uru rwego jyewe namukinishaga rwose namukinishaga nagira ngo ndebe ko mugira n'ubwenge uretse turacyahapfa turacyahapfa uretse hanyuma se mbabaza niko sha urajya kumwambikira impeta mu bitaro ntabwo nzi ko bigera uzi n'ikindi ndimba fungira igipangu mpereza izo telefone funga ntihagire usohoka reka nzeho ndakwereka kinga nushaka izuba sakayagira izo ndimba aka ni agasuzuguro si izuba sakayagira izo nakakugi ko mu gikari ariko se umva nta kinge hariya hano murahakurwa ndakumva rwose n'ubutumwa buvuye kwa muganga ubu muradufite urashorera abantu bakaza kunera imbunda mu rugo ariko rero papa sava mw'ababyeyi mwe mu miryango muri hano murandenganya ibyo bintu bya niba ari na purake niba ari na puranka niba ari na puranke ntabyo nzi ariko ndimba ntabyo nzi ibyo bintu rero kuba rero zitukwamo nkuru umva mutega ububuno babuhondagure rero umva nimutega amabuno bayahonde none se ko mureba badufungiranye none se turahindura ubuse turavuga ko papa sava nyine nibyo by'ubu ntundenganye iby'ubu budushyigikire ngo ni iby'ubu ku buryo uzana abantu ukabajya imbere utababwira uti bigenda gutya ntawe urenzaho tubyite iby'ubu turakereye
none se mbaho umugeni uyu ntibari bakenye ntibari bambaye neza ababyeyi ntibakenye abantu barahari umwana bamujyanye kwa muganga ngaho nk'umwanzuro ibyo bya prank ngenda ari ngwaye umukobwa nawe nk'umwanzuro ariko turi umuryango twamaze guhuza umuryango none se ubukwe burabera kwa muganga hanyuma ibintu tubyigire hamwe mwo kubinagira reka tubyigire hamwe tubyigire hamwe reka tubyigire hamwe none se murabinagira waje usanga umuryango hari ibyo uganira sibyo turimo kubyigaho ngaho ganiriza abantu inyuma yawe ngo uhaye ijambo hanyuma muduhe umwanzuro w'uko ubukwe buri bukomeze ibyo rwose